Uzambwire muri bano bagabo bose bafite abagore b'abadiaspora, uzambwire umugabo n'umwe uzaza akakubwira ngo uriya mugore yandyohereje. Azakubwira uti: "Mana nyagasani we, ni uko gusa nifuza wenda kuba nakigira hanze, ariko ikintu namusanganye giteye ubwoba." Uretse wenda biriya twivugishaga tuvuga ngo Emeline, ngo ibiki, ngo Emeline ngo afite runini. Hano hanze hari abana b'abakobwa cyangwa se aba bagore b'abadiaspora bamaze kumenyera noneho ibyitwa ngo dildo. Ni ibintu by'ibiboro bingana bitya bigurishwa kuri za Amazon n'ahandi na za eBay. Umwana aragenda akajya akubitamo yaragize cyaramaze gufunguka kimeze nk'isekuru. Mbabarira, ugenda ubaze umugabo wese ufite umugore w'umudiaspora, umubaze se umugore wawe we muhura igihe yazaga wasanze bimeze bite? Azahita akubwira ati: "Nasanze kimeze nk'ingemeri," cyangwa se "Nasanze kimeze nk'ikidobo." Aba bagore b'abadiaspora birirwa kuri za telefone ngo bavugisha abagabo babo baba muri Afurika, bro, muvugana n'umugabo ni ikintu cy'ikimashini bashyiramo, noneho kikajya gituruka nk'ahangaha, kikajya kimera nk'ikirimo kirasekura. Bavugana kirimo kiramucoca, kimucoca, kimucoca, kimucoca. Baravuga ngo abakobwa, ngo hari abakobwa ngo baze ngo bavuyemo za matrice. Kiriya noneho kiyikuriramo rememe juru wagicometsemo. Aba bagore rero, bitewe n'ukuntu nabo bamaze kumenyera biriya bintu by'ibyuma, ntago ashobora gukora indi mirimo yose atarabanza kukicomekamo. Niyo mpamvu nta mugore n'umwe w'umudiaspora muri aba bose mwumva ngo bagiye kuza kurongora muri Afurika, cyangwa se aba bahungu b'abadiaspora mwumva ngo bagiye kurongora muri Afurika, ukigira ubwenge buzima. Uzambwire muri bano bagabo bose bafite abagore b'abadiaspora, uzambwire umugabo n'umwe uzaza akakubwira ngo uriya mugore yandyohereje. Azakubwira uti: "Mana nyagasani we, ni uko gusa nifuza wenda kuba nakigira hanze, ariko ikintu namusanganye giteye ubwoba." Uretse wenda biriya twivugishaga tuvuga ngo Emeline, ngo ibiki, ngo Emeline ngo afite runini. Hano hanze hari abana b'abakobwa cyangwa se aba bagore b'abadiaspora bamaze kumenyera noneho ibyitwa ngo dildo. Ni ibintu by'ibiboro bingana bitya bigurishwa kuri za Amazon n'ahandi na za eBay. Umwana aragenda akajya akubitamo yaragize cyaramaze gufunguka kimeze nk'isekuru. Mbabarira, ugenda ubaze umugabo wese ufite umugore w'umudiaspora, umubaze se umugore wawe we muhura igihe yazaga wasanze bimeze bite? Azahita akubwira ati: "Nasanze kimeze nk'ingemeri," cyangwa se "Nasanze kimeze nk'ikidobo." Aba bagore b'abadiaspora birirwa kuri za telefone ngo bavugisha abagabo babo baba muri Afurika, bro, muvugana n'umugabo ni ikintu cy'ikimashini bashyiramo, noneho kikajya gituruka nk'ahangaha, kikajya kimera nk'ikirimo kirasekura. Bavugana kirimo kiramucoca, kimucoca, kimucoca, kimucoca. Baravuga ngo abakobwa, ngo hari abakobwa ngo baze ngo bavuyemo za matrice. Kiriya noneho kiyikuriramo rememe juru wagicometsemo. Aba bagore rero, bitewe n'ukuntu nabo bamaze kumenyera biriya bintu by'ibyuma, ntago ashobora gukora indi mirimo yose atarabanza kukicomekamo. Niyo mpamvu nta mugore n'umwe w'umudiaspora muri aba bose mwumva ngo bagiye kuza kurongora muri Afurika, cyangwa se aba bahungu b'abadiaspora mwumva ngo bagiye kurongora muri Afurika, ukigira ubwenge buzima.